Ejo bundi diregiteri yari yadutumiye mu nama, turagenda. Tugeze iyo, diregiteri ibintu yatubwiraga se, ibintu bijyanye no kwishyura amafaranga y'ibiryo, amafaranga ya bulletin, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine, adushishikariza ngo duhindure n'abana bajye bajya kwiga kandi bagendere igihe. Amafaranga njye ntazaba rero, naba nabuze ayo umwana ngurira umwana ibyo kurya, nkabona ayo kujyana ku ishuri. Si nk'ibyo Bulletin byose. Nibayimwima bazayigumane. Yewe, nanjye ubwo ni uko nguko nyine twaratakambye gusa, turamubwira ati tubabarire turebe ko wenda mu minsi iri imbere hari ikizaba cyabonetse, ariko nyine ntabwo twabonye atari kubyumva neza, ariko yabaye yatwumvise. Niyanga kumwimura nzamujyana ku kindi kigo. Nari ngarutse rero, nagiye ku ishuri ku munsi w'amanota, bulletin barayinyiba. Ubu umwanzuro mfashe, umwana ajya ntazasubirayo. Yewe. Nzamuhindurira ikigo yiga ahandi, naho nibyanga nsubireyo. Wamaze kukibona se ahubwo ngo nanjye nzaguherekeze? Ubu se byibura nanjye mpfe kugera ndebe ko uwanjye bari buyimuhe. Umva, wagera ukareba, ariko nabonye bakaniye bazimanye. Niba utarishyuye nawe ugenda uyitwaje niba uyafite. Yewe, ntayo mfite. Ahubwo se ubu ndabigenza ne? None uriya mudiregiteri sinamusubira mu maso, n'ukuntu ubushize namutakambiye ntago yanyumva pe. Ubundi se ko na nyababyeyi nka batanu waje tukifatanya nabo tukajya ku kindi kigo? Ese mwa biragenda gute ko nabyishyuye? Ubwo nzabona gute bulletin? Ese uragira ngo mbigenze gute wa mwana we? Ubu najya no gusaba ikiraka hariya hirya ngo ndebe ko wenda naba mbonyeho na make mbi diregiteri. Ese mwa biragenda gute ko nishyuye? Ubwo nzabona gute bulletin? Yatanyobeye pe, nateragiye imidugudu yose nayiteragiye, nashatse n'uwunguriza amafaranga ntamubuze, n'uwari wanyemereye ikiraka mvuye kumureba nawe arampakaniye ngo ntarabona. Ese urumva nabigenza gute? Ugende ugitera diregiteri umutakambire, wenda tumuhe igihe turebe ko twazaba twayabonye mu nyuma y'icyumweru. Yayi. Ni ugupfa kwinginga, ntawamenya uko biri bugende. Turiya amanota wagize ndana bulletin bayiguhaye. Nabaye uwa mbere da. Uri n'umuhanga. Ii, banki baraguhemba. Aha dore ko banabuze se n'amafaranga aha. Nanjye reka ngereyo ndebe. Yegerayo. Mukobwa wanjye, amakuru? Waje yeee, baguha bulletin? Yego, nuko ushaka cyaha data iyi si rimwe mbona uwa rimwe, ntabwo nzi kubyumva, oya. Reka papa, urakaye kandi nabaye uwa mbere. Uwa rimwe. Rimwe, ariko uri kubyumva ibyo mvuga? Utabaga uwa rimwe. Nyine nagerageje gukora neza nanjye ndusha abandi banyeshuri uwa mbere. Ubu uwa rimwe. Mwarimu arambona sha, mwarimu arambona. Arambona sha, umuhirimbiri w'umwarimu arambona sha, arambona. Niko nagufashe sha, nagufashe. Oya, njyewe mwana wanjye, kugira ngo ube uwa rimwe, Uwa rimwe ni ukuvuga ko ari uwa mbere. Mirongo icyenda. Wa 90 wakeneye gushyirwa Nubwo ashingiye ku niba nawe wakeneye 90 se washyiraho 10 ukavuga ko Ariko si byo niba. Uwanjye uwa rimwe, umwana wanjye uwo mwarimu yamugize uwa rimwe. Nibyo. Ni uwa mbere, ni umunyabwenge, ahubwo nakomereza. Uwa 90. Ahubwo wowe umwana Wari- wawe ushyire muri gahunda nzamurabushobozi. Byose ni ibiki? Wowe yawe kangahe? Uwa cyenda. Wa cyenda nawe arimo arageragezamo Ubwo se gake. icyenda uzarikoresha iki? Icyenda uzarikoresha icyo? Ubundi nkamwe abatita kugira ngo abana bacu bamenye ubwenge. Turabigisha nyine. Ubundi se gahunda ni bwoko ki? Gahunda nzamurabushobozi se ni ukumwongerera amasomo, nawe ubwawe ugashyiramo kumwigisha cyangwa se ukamuha za coaching. Nkamwigisha kandi mbishyura? Njye nta oya. Byose None nimugira. se ubu amafaranga dutanga Utanga nyine yo kugira ngo umuntu amukure mu bujiji amujyana mu bumenyi. Ako umwana yari akwiye kuba uwa cyenda. Mbese nzanamugana. Yari kuba kangahe? Cyenda si Yari kuba nk'uwa mbere bitewe n'amafaranga. Uwa rimwe bampaye niwe uvuga uwa rimwe. Uwa mbere none Rimwe. Nimugurane. Rimwe se yarikoresha iki? Iryo cyenda se ryo wampaye yarikoresha iki, niba n'ubu wabaye 90? Iyo 90 niyo njya nashaka. Iyo ushaka. Yaba wa rimwe nkande rimwe mu bana 100. Abaturage muracyari mu bujiji. Rimwe sinari yari azarikoresha iki rimwe? Babyumva neza. None reka nkubaze. Rimwe. Inka iyobora. Rimwe ryamugira. Inka iyobora umushumba. Rimwe ryamugira minisitiri. Nsubiza. Ryamugira depite. Ubanza usubize. Inka 100 zayobora umushumba? Inka 100 zayobora umushumba? 100 zayobora umushumba. Nyiri umushumba niwe uyobora inka 100. Azishyira imbere. Ari wa wundi umwe, umushumba Azishyira imbere kuko ayobora inka 100. Azishyira imbere kuko izo nka zirusha ubushobozi kuko ziyobora. Ntazirusha ubushobozi, azirusha ubwenge. Aziha, azishyira imbere. None kuki uwo mwana wanjye atashyize abo banyeshuri bose imbere ngo abajye inyuma, abo bamujye imbere bose? Bashaka ko bamujya imbere bose. Abayobore abo bandi nyine, uw'100 nyine abayobora. Ahubwo buriya uwo urashaka ko abajya inyuma akabayobora. Bose akabasunikirayo. Gutanga amafaranga. Ahubwo buriya ni izo muzihindukije zakurikira wa Abo mushumba. nta telefone ufite se wirirwa? Mwari, njye ntabwo ndi kubyumva njyewe. Ntabwo. Ntabwo birebera muri telefone. Turigisha n'ikigo cyacu rwose gihabwa amanota buri mwaka, buri mwaka baduha amanota, bakaduha n'ibihembo. Amafaranga yacu Turigisha. tubaha. Oya rwose, oya, njyewe ntabwo mbyumva Ushobora rwose. gufata Ntabwo inka mbyumva. mugafata telefone. Mbega umwanda, mbega umwanda! Ubu ahantu haba abantu ra? Niko nuko gira ngo ushobora zo kubura aha hantu, ntureba nta soni, wagira ngo nta bantu bahaba. Harya so ngo avuye aha ngaha, ariko yahavuye aha yarakaye. Yarakaye ngo nabaye uwa mbere. Ariko mujye Udapfuro. Karame mugabo mwiza, karame mugabo mwiza. Oya rwose, ubu narakaye njyewe. Aya, Ngo ngwino hano, ngwino hano. Mugabo mwiza. Umva, kurwana mwarimu. Mwarimu wacu urarwaye, yafashe umwana mugira wa rimwe, ntabwo yakweretse bulletin. Mbega inkuru nziza! Nuko mukobwa wanjye. Rebera nuko kandi. Nuko wabaye, ubwo yabaye uwa rimwe, ubu ni uwa mbere nyine. Nawe rero ufatanyije n'umwarimu. Ibyishimo, ni ibyishimo, ahubwo dukoresha Ufatanyije. umunsi mukuru. Kandi n'ubundi narakurwa nzanakwiruka. Baba we, baba we, umwana wacu turamubagira iki? Umwana ni uwawe n'ubujiji bwawe. Oya, ya rusange tujya kwimubagira umwana none, baba we. Abaye uwari murishe. Mbega ibyishimo, mbega ibyishimo! Uyu mwarimu ahubwo azakomereza aho ngaho, ubu ni ya gahunda nzamura bushobozi tumwe uba uwa mbere. Nuko mwana wanjye. Ibyo byo nzamura ubushobozi nibyo numvaga abeshya abandi bantu. Biriya bintu ni byiza gusanga. Nibyo numvaga bababeshyeshya. Ntabwo uzi ko Nibyo nawe ngo yagushyizemo. Nibyo nagendaga nyine. Ubu warimwe. Uwa rimwe. Uwa rimwe ntabwo, njye ntabwo ndi kubyumva. Oya, uwa rimwe ni ukuvuga ngo abaye uwa mbere, agiye kuba minisitiri, adukiza, twubakira igipangu. Papa, narushije abandi. Rero noneho no kongera kumwasupadida. Minisitiri wandi w'intebe. Neza neza, mbega ibyishimo! Ugiye guhura na Kagame nanjye. Turakize mugabo mwiza, turakize hehe no kongera guhura na kunywa Kagame. y'amazi. Perezida Kagame uzamugezaho wabaye minisitiri, ntabwo namugezeho. Tugiye kunywa, mbega za. Uwa rimwe ni ukuvuga ngo niwe wabarushije. Ni wowe wabaye uwa mbere. Ni nk'uko yajya imbere bakamutonda inyuma bose. Yeee, ubu yabayoboye umukobwa wacu, mbese tumubagire cya kisekurume cy'ihene. Nuko cyangwa ya rusake. Mwarimu azanyica. Ahubwo papa, ugomba kumpemba. Yewe. Nuko mugabo mwiza, urakoze kubyumvisha. Nuko rwose ari mwana wanjye. Umwana wacu agiye kutwica. Ahubwo mwarimu rwose sinzi ukuntu nzamusaba imbabazi. Ugerageze umushake, ahubwo umuhoberera, umushimire, umubwire ati: "Mwarimu wanjye, warakoze, waranyigishirije umwana, none agiye kuba minisitiri." Kanjye kumushaka rwose. Ngenda umushake rwose, arebe uburyo yagira.